السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، بشمل الله سبحانه وتعالى بسبيل الميمان محمد صلى الله عليه وسلم وما هو من الجشجاء الله يا مساكا رهو ونابي ونبا صحابة به نبازاكم بزيونزي لكم جزاكم سوانيما. Isomo ryacu turarikomeza bigendanye n'icyo bita shurutu as-salah. Ni ibihe bisabwa kugira ngo umuntu isala ibitegeko kuri we? Ni ibihe ugomba kuba wujuje kugira ngo isala ikurebe mu buzima bwawe? Kubera ko ibi bintu icyenda turi kwiga abayisilamu, iyo hari na kimwe ubura muri ibyo bintu icyenda, ntabwo uba wemerewe kuba ku isala. Paka ubyuzuze uko ari ibintu bigera kuri bingahe, uko ari ibintu bigera ku icyenda. Icya mbere twaganiriyeho ni ukuba wujuje kondisiyo kuba umuyisilamu. Kubera ko isala ntireba umuntu utari umuyisilamu. Icya mbere ni ukuba uri umuyisilamu. Icya kabiri ni ukuba ufite ubwenge utari umusazi. Icyo twaragisobanuye ku munsi w'ejo, tubona ko umuntu wese w'umusazi ntabwo isala kuri we ari itegeko. Nta n'ubwo imureba mubo ireba. Twanabonye ko aramutse asaye nta bihembo byayo abona, no kubireka nta bihano abona, kubera ko al-majnun la yuslihu niyya. Umusazi ntabwo ashobora gutunganya umugambi, kandi umugambi ni kimwe mu bisabwa kugira ngo ibada yakirwe. Icya gatatu muri kondisiyo zo kugira ngo isala irebe umuntu, ari nacyo cy'uyu munsi tugiyeho, nicyo bita at-tamyiz. Kuba umuntu aciye akenge, kuba umuntu akuze atari uruhinja, ashobora gutandukanya ngo hano nahakorerwa isala, ashobora kubwirwa Allah akamenya Allah icyo ari cyo, ashobora kubwirwa gukuza Imana no kuyubaha agasobanukirwa ibyo ari byo. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi dusanga mu gitabo cya Abu Dawud ndetse na Al-Hakim yavuze ko ari hadithi iri sahih. Intumwa ya Allah sallallahu alayhi wa sallam iratubwira iti: muru abnaakum bisalati li sab'in. Intumwa y'Imana iti: nimutegeke abana banyu isala, mubabwirize gukora isala li sab'in, bafite imyaka irindwi. Muhindi hadith wahum abna'u sab'a sinin, bagejeje imyaka irindwi. Mu dini w'Islamu, iyo umwana agejeje imyaka irindwi abwirizwa gukora isala. Istanbata al-fuqaha fi hadha al-hukm, abamenyi ba fiqh nka Ibn Qudama al-Maqdisi sahib al-Mughni, nyiri gitabo kitwa al-Mughni rahimahullah, yakoze ubushakashatsi muri hadith ya muru abna'akum bis-salati, avuga ku kintumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahisemo imyaka irindwi mu myaka yose tugomba kubwiriza abana isala. Yaqulu Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, Ibn Qudama rahimahullah aratubwira ati: iyo umwana agejeje imyaka irindwi ashobora kumenya ngo uyu ni umusigiti, ashobora kumenya ngo iri ni isoko, ashobora kumenya ngo iyi ni inzu, ashobora kumenya ngo iki ni igikoni, ashobora kumenya ngo kiriya ni iki, kiriya ni iki, kiriya ni iki. Ni ukuvuga ngo idha balagha al-waladu sab'a sinin, iyo umwana agejeje imyaka irindwi, yumkinuhu an yumayiza bayna al-ashya, iramushobokera cyane yuko ashobora gutandukanya hagati y'ibintu akamenya ngo iki ni iki ndetse n'iki ni iki. Bityo idhalika idha balagha sab'a sinin, iyo ageje kuri iyo myaka irindwi, yumayizu bayna al-ashya, atandukanya ibintu, arabwirwa akumva icyo abwiwe. Umwana w'imyaka irindwi iyo bamubwiye ngo mu musigiti ntibasakurizamo, arabyumva. Niyo asakuje aba yishe itegeko ariko yaryumvisha. Umwana w'imyaka irindwi iyo abyiwe ngo iyo usaye ubona ibihembo, arabyumva. Niyo abisuzuguye abasuzuguye ariko aba yabyumvishije, bitandukanye n'umwana uri munsi y'imyaka irindwi. Niyo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahisemo imyaka irindwi, iratubwira ngo muru abnaakum bisalati li sab'in, yahisemo ko imyaka irindwi niyo tubwiriza abana gukora isala. Kubera ko iyo bayigejeje baba bahindutse ba mutamayizun, baba baciye akenge, basobanukiwe, bazi ibyo bashobora kuba bakora. Intumwa y'Imana muri hadithi irakomeza ivuga iti: wadribuhum alayha li'ashrin, mubakubitire isala, nibanga gukora isala muyibakubitire ku myaka icumi. Nuvuga ngo umwana w'imyaka icumi iyo yanze gukora isala, idini y'Ubuyisilamu ivuga yuko akubitwa inkoni. Ariko izi nkoni gukubitwa aha ngaha kwavuzwe ni adarbu litadibi walaysa litta'dhib, ni ukumukubita byo kumutoza umuco wo gusari, byo kumukanga litarhibi watakhwifi, ni ukumukanga kugira ngo abone icyo gitsure, atinye gusuzugura Allah, abone ko ari ikintu gikomeye, arangwe no gukora isala. Ntabwo ari ukumukubita byo kumuhana, byo kuvuna igufa, byo kumumena amaraso,
yo kumumena ijisho n'ibindi ababyeyi bakora bitari byo gukubita ha n'inkono ebyiri eshatu zo kumukanga kugira ngo amenye uburemere bw'iswala intumwa y'imana iti nibageze iyo myaka nono hicumi wafariqu bainahum fil mawajir mubatandukanye mu buryamo ni byiza yuko abana bageje imyaka icumi ari abahungu atari byiza ko bakomeza kuryama hamwe niba imana yaraguhaye ku bushobozi uyu nguyu umuha icyumba n'uyu umuha icyumba niba ari abakobwa buri mukobwa agira icyumba niba ubushobozi ari buke baryamye no ku gitanda kimwe ariko buri wese agire ishuka imwe almabja cyangwa se uburyamo buvugwa ni gutandukana mu byumba cyangwa gutandukana mu byo biyorosa ariko ntibiyorose bimwe kubera ko abamenyi ba fiqh rahimahumullah bagaragaza ko al-abna aw as-sibyan abana bato iyo bamaze kugeza kuri iriya myaka icumi ubwenge bwabo butangira kubakoresha cyane hari igihe shayitani binjirira mu mitekerereze bagatangira gutekereza ibintu bibi rimwe na rimwe iyo umwe afite imico mibi ashobora kuba yayanduza undi ni byiza rero mu dini y'ubuyisilamu kuriya kubatandukanya mu buryamo kugira ngo umubi adashobora kuba yakwica mugenzi we niyo mpamvu intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam buri kintu cyose yatuzaniye la khayra illa dallana alayhi nta cyiza uretse ko yakitweretse iki tuyoboraho wala sharra nta n'ikibi illa hazarana minhu uretse ko yakidushyize kure irakitwangisha bityo rero idini y'ubuyisilamu icya gatatu kugira ngo wemererwe gukora iswala ugomba kuba wujuje ni ukuba uciye akenge ni ukuvuga ngo umwana w'imyaka irindwi yemerewe kuba yasari no kuzamuka hejuru ariko ni ryari iswala ibitegeko kuri we iza balagha iyo abaje iza asbaha baligan iyo abaje kuba baligh no ku mukobwa akaba balighatun umuhungu akaba yakura akaba yaba ingimbi n'umukobwa akaba yakura akaba umwangavu iki gihe umwana w'umuhungu amaze kwirotera wasinziriye akabyuka akabona amazi yasohotse mu bwambure iswala kuri we ibi bibaye itegeko igihe yujuje bya bindi tuzagenda twiga tubireba n'umwana w'umukobwa iyo abonye amaraso y'imihango n'amaraso aturuka mu gitsina cy'umukobwa cyangwa se cy'umugore icyo gihe nawe iswala kuri we ibi bibaye itegeko igihe yujuje ibindi bisabwa tuzagenda turebera hamwe naho ku myaka irindwi twize nibwo umuntu ashobora kuba yatangira no kubwiriza umwana gusara yakulu ulama abamenyi bavuga ko ntabwo ari haramu kubwiriza umwana gusa iswala afite imyaka itanu n'ine nta cyaha kirimo kugira ngo akure yani wakatawada au taawada yaramaze kumenyera ni byiza kurushaho ariko imyaka irindwi niyo hadi niyo levo intumwa y'imana yadushyiriyeho ngo ahangaha noneho nimutangire mubabwirize iswala nibagera imyaka icumi bakanga gusari mubakubitira iswala ariko kwa gukubita kumutoza ikinyabupfura atari ugukubita ko gushaka kwica nk'ukubita inzoka bityo rero icya gatatu ni ugukura no guca akenge nanone ni kimwe mu byo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo iswala ibe itegeko kuri we ikintu rero nasoreza mubwira abayisilamu abana bacu tubajyana mu misigiti ariko rimwe na rimwe hari igihe abana baza mu misigiti bagasakuza ntabwo abana babujijwe kujya mu misigiti gusariramo bituma banamenyera twe twakuze ababyeyi bacu badushyira n'inyuma ngo dusariye ku swafa z'abana ariko iyo urebye muri fiqh usanga ari zimwe muri taksirat abantu bakora bimwe mu byo bakora atari byo kuko iyo abana mubashyize ukwabo hari igihe bituma bikinira ntibagire attention mu bikorwa byiza bakora ariko iyo umwana muto umushyize hano imbere yamwe muri babiri muri abantu bakuru agahagara hagati bituma atinya kugira gukinakina bigatuma akura yitonda mu iswala bityo rero abana si icyaha kubajyana mu musigiti ariko tubiteho tujye tugerageza tubashyire mu mirongo hagati yacu umwana najyaha umuntu mukuru ajya umwana ajyaha umuntu mukuru ajya kugira ngo wa mwana ataza guta tansiyo ari mu iswala bityo rero bavandimwe b'abayisilamu izi ni inyigisho tuba twibukiranya kubera yuko imana itubwira iti wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin ibutsa kubera yuko ukwibutsa kugirira bemera akamaro unibutse muhammad unibutse wewe wese unkurikiye kubera yuko kwibutsa bigirira abantu abemera amana akamaro subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh